nahagana isa 11 z'umugoroba zo kuri uyu wa kane nibwo ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima mu kagari ka Tetero inzu yari isanzwe ikorerwamo ubudozi yaje gufatwa n'inkongi y'umuriro nkuko abakoreraga muri inzu babidusobanuriye ino kuvuga nkonje ninde ukora repo kuri rangara dukora metere Rwanda rikumva bonano barimo barahura mu gura rero nane nsenza ko byabaye ukure byahitsanga inzu iri gucuma umwotsi mu mabati zafasha abagenzi wanjye kwanura ibikapu none indibwe nzisi fatwa hahiriyemo byinshi cyane ariko kuko hari huzuyemo ibintu byinshi kuko turahazi turahagenda yakuba ratubona inkongi y'umuriro uratse kajya bitumu ibyo bihiriyemo bingana gute ryanjye bihiriyemo ni materiyeli nyine ziri aho ngaho ariko ama mashini twayasohoye nta kibazo abantu bakoraga amari ni abadozi bagenzi banjye n'aba fashion designer nyine bakora ibintu by'imideli bakomeza basobanura icyaba cyateye impanuka ndetse bakagaruka no kukijyanye n'ubutabazi ni byinshi cyane ko twakoraga nka atelier kandi yari nini pe byaba ari siriko bitewe n'amashanyarazi kuko ari mbise mwakoragamo rwo Daje uyu munsi ko mu muriro wa rukuno wikubye aho uje turebye dusanga ni muri fizibre tuyikukuye biranga byanze twatekereza ko tugiye guhamagara umutekinisiye tutadusanga nyine n'umundi muriro waje urebye biragoye ko ntago nyine ntaga akazi n'umundi ubwo kagikozwe urumva iyo hangiritse ibintu byawe byinshi ntago ako kanya uhita wisunganya biracyagoye pe kandi cyane Sinamenye kuko biri kose ni siri kubayeho mu muriro w'amashanyarazi oya boje inzu yamaze gufatwa cyane yafashe harimo byerekoze kurokokamo murakoze kuno byagenze ahangaha habayeho ikibazo cya siri ku insinga zo hejuru kubera ko iyo izo nsinga ziri muri plafo hahita habaye ikibazo cy'inkongi nyine bitewe na n'imbaho nyine hahiye bita bituma n'ibikoresho byacu byari birimo byagira ikibazo nahakorera ubutabazi ntabwo bwaziye mu gihe neza ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru igikorwa cyo kuzimya inzu kikaba cyari kigikomeje ndetse polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe kuzimya inkongi y'umuriro bakaba bari bagikomeje gukoresha iyo bwabaga kugira ngo zimwe mu nzu zituranye n'iyi ngiyi iri gufatwa n'inkongi zishobora kuba nazo zitafatwa Remi Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima mu kibaya cya Bugarama niho duhurira n'uyu mukecuru uri mu kigero cy'imyaka 80 uvuga ko aherutse kugezwaho amakuru abwirwa ko atongera guhabwa imfashanyo nyamara ubwo bufasha ngo yari yabukoresheje neza yubakira inzu mu gihe atari afite aho kuba n'umukobwa we ufite abana bane na utunzwe no guhingira abaturage nari nzuzo n'udufaranga umusaza yampereza bakagame Paul yampaye udufaranga nuko twatuzindagije uyu mukecuru usagiye ufite imyaka 80 n'umwe nkaba nicaye mu kibanza gusa kitagira umurima nta murima kigira noneho rero ubwo udufaranga nuko twazaga tumfasha tukansindagiza udufaranga bari bagiye bampa nane nuko atishonwa karima udufaranga nkuyemo nkagura kenda ngatangira n'abana ku ishuri ejo bundi mfite 300,000 ibyo umwana atumva rero iyi nzu y'ibiti twaguze ntikonda kuyihinga reka tubumbishe ibigenge inzu turayizamura yari igeze hejuru kuyifunika none ubu naguze ubushobozi bwo kongera kuyifunika ubwo naringiye hariya mvuga ngo kudufaranga n'ubatumba nze ndiyifunikishe ndangize nakingishe ubundi nishyure nanjye mu nzu ntayo bamba ndataha nyine utatse gutyo ntabwo bambaye kandi nari nizeye ko ejo nzashyiraho umukozi ibyo ngiye uyu mukecuru avuga ko yasubizwa ubufasha yahabwaga ubundi bukamutunga ndetse agasubukura n'imirimo yo kwishakira inzu yo kubamo kuko ngo yari yayitangiye ariko ngo ikomwa mu nkokora no kuba yarambuye umfashanyo nawe akabona harambika umusaya k'uyu mukobwa ngo kuko ukunda ufite umwana ngo ntakwiriye ngo guhabwa amafaranga ngo umwana uzamutunga nimubwire rero namwe muri ababyeyi ukunda umwana ufite abana bane bari mu ishuri biga kandi arabagenda nanjye akazazana icyifuzo cyanyu ni uko nsaba ubufasha bakamubwa ubufasha bwanjye nanjye nkazamura inzu yanjye ikuzirikana Jean Dodie hagena Imana uyobora umurenge wa Gitambi ari naho uyu muturage akomoka twamubajije igishinyirwaho kugira ngo umuturage ntaba agifashwa muri iyi gahunda ya Saza Neza Saza Neza ni gahunda ya Leta iriho yo gufasha batishoboye ariko kandi ari abakecuru bameze nk'aho bibana babana bonyine ariko buri mwaka amabwiriza agenda avugururwa Gitifu Jean Dodie akomeza avuga ko umuntu uhabwa Saza Neza akaba afite uwo babana mu nzu ufite imbaraga akurwamo bagahunga ukiri muto w'akazi
agashakisha ibibatunga. Ngo muri uyu mwaka hamwe na insina by'akarere bari batugaragarije ko urugo rurimo umukecuru ugasaza neza, ariko noneho akaba afite umwana mukuru cyangwa se abana n'abandi bana bashobora kumufasha. Icyo gihe akurwa muri iyi gahunda kubera n'urutonde rugari rw'ababayihabwa. Ariko bitavuze ko abo bana cyangwa se abantu bakuru bari kumwe nabo atari abana, umuntu mukuru babana, tumushakira akazi muri ya gahunda ya vipi ku buryo kubona bimutunga n'umukecuru bishobora kuba byamorohera. Ikibaya cya Bugarama kigizwe n'imirenge ya Bugarama, Nyakabuye, Muganza, Gitami ndetse na Gikunda Mvura. Aho abageze mu zabukuru bavuga ko bakurwa muri iyi gahunda yasaza neza, nyamara ntibabe babimenyeshwa. Akiman Ernest, BTN TV, mu karere ka Rusizi. N'abahinzi bakaho biganjemo bo mu murenge wa Gitoki bavuga ko ngo basanzwe bagenerwa ifumbire n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibyoherezwa mu mahanga bikomoka ku buhinzi n'ubworozi na Yebu, ariko kuri ubu bakavuga ko ngo ubuyobozi bw'uyu murenge ngo bari kubanza kubasaba kwishyura umusanzu wo muri ejo heza. Ibyo abo baturage bagaragaza ko ngo batari kubyishimira bitewe n'uko ngo bari kubitegekwa. Ntuye mu kagari ka Nyamirama, umurenge wa Gitoki, akarere Gatsibo. Njyewe fite impinga ikaho, ariko ikaha nubwo nzihinga ubundi imbere ifumbire twayifatiraga ubuntu, nyuma baza gushyiraho ngo ejo heza tuzajya dutanga igihumbi sezo y'ubutaha, niko byari imeze. None ubu ngubu njye baciye ibihumbi icumi niyo natanze. Ahubwo twebwe tukibaza ngo kuki batatureka ngo wenda batubaze bya bintu ku mutuzo nta kibazo, ariko bakadufatira na tufata ifumbire. Ubwo nicyo kibazo dufite, nta mutekano dufite, umuntu ni ukwitonganya twivovota tukavuga tuti nk'ubu leta imanutse ikigira hasi niyo yazi ikaturengana, tukamenya uko ikibazo kimeze, utayafite ntabwo bayimuha. Bakomeza bavuga ko iyi gahunda ya ejo heza bayizi ndetse bayisobanukiwe, ariko ngo batagakwiye kuyinjizwamo ku gahato. Bizi ko ari amasaziro umuntu aba yizigamiye, ibyo turabizi, twakanayitanze neza nta kibazo. Ariko noneho barayitwaka ku gategeka, bakaza bakatwaka amafaranga. Umuntu waba ugiye gufata yafumbire, niba nta mafaranga ufite ntibayiguha, uwo bayihaniye ibiro bine kugarura hasi. Ariko guhera aho ngaho kujyana hejuru ni ugutanga amafaranga ikiro n'ijana, ikiro kimwe cyonyine. Icyifuzo bakomeza kugaragaza ndetse bahuriyeho ngo ni uko babareka iyi gahunda bakayinjiramo ku bushake bwabo. Ku cyifuzo cyanjye ngewe navugaga ni twebwe baturetse twateye tuyitanga ku bushake nk'uko dutanga mituweli nta kibazo, ariko ntibadufatirane ifumbire ije kugira ngo natwe tubure iterambere. Icyo nicyo cyifuzo dufite, bakatureka rwose umuntu akisanzura akabona iterambere, natwe amafaranga twayatanga nk'uko dutanga mituweli ntacyo byabidutwaye. Sekanyange Jean Leonari ni umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu, nawe agaragaza ko nta muturage ukwiye kwakwa ejo heza ku gahato, bityo ngo akaba ariyo mpamvu bagiye kwegereza inzego ziri kuyibaka, ubundi bakongera kubibutsa ko ntaho bihuriye n'iyi fumbire abaturage bahabwa ngo ibafashe kongera umusaruro wabo. Cyane nta muvuze muri Gitoki, ubwo icyo tugiye gukora ni ukwihutira kongera kwibutsa abayobozi ko badakwiye gushyiraho kondisiyo irenze iyo navuze yuko umuntu agomba kuba ikawa ikoreye neza. Icyo ryose ntabwo cyemewe. Ejo heza ni gahunda nziza turimo, kandi nabwiye ko turi ku mwanya wa mbere mu gihugu ubungubu, dukomeze dukora ubukangurambaga, ariko ntibituhuze n'ifumbire yo gutera mu ikawa, kuko ni ibintu bibiri bitandukanye. Ubukangurambaga bwo kujya muri ejo heza no gutanga ifumbire ya kawa ntabwo bikwiye kujyana. Uretse abo bahinzi bagaragaje iki kibazo no mu bindi bice bitandukanye aho abaturage bakira serivisi zinyuranye, usanga hari abagaragaza ko hari ubwo ngo bashaka serivisi runaka ariko bakabanza kubasaba kwinjira muri iyi gahunda ya ejo heza. Ibyo abaturage bagaragaza ko batabyishimira bitewe n'uko ngo batagakwiye kubashyiraho agahato mu gihe baba bizigamira. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. N'abaturage batuye mu kagari ka Muzingira na Sakara, utumwe mu tugari tugize imirenge ya Murama na Mutenderi mu karere ka Ngoma, bakomeje gusaba ubuvugizi nyuma y'uko imwe mu mitungo yabo yangirijwe n'uyu muyoboro w'amashanyarazi mu myaka itatu ishize, bakabarirwa agaciro kayo, ariko bakaba barategereje bagaheba. N'inshuro bagerageje kubaza iki kibazo ku kigo cy'igihugu gishinzwe ingufu rega ishami rya Ngoma, bakomeza kubasiragiza bababwira ko amafaranga bazayabashyirira ku makonti, ariko igihe babahaye bagasanga ntayo basizeho. Igikomeje kubakoma mu nkokora kuko muri izo ngendo bahatakariza n'andi mafaranga bagasaba ko bakishyurwa. Imyaka itatu ariko mu kutubarira batubariye umwaka ushize mu kwa cumi na kumwe. Muri uku kwa cumi na kumwe ubu mwaka urarangiye tubariwe, none se hangiritse imitungo. Urabona nari mfite ikawa ku muhanda aho umuriro wanyuze barazitemye, hari urutoki rwa fiya, hari n'ijaride y'indabyo zari ku muhanda, hari n'ibiti biribwa
indimu n'amaronji cyose byarangitse kare barabibariye ahubwo ikibazo nuko tutabona imvura ni abaturage benshi muri rusange ntabwo ari kigenye tuhamagara kuri rege bakatubwira amafaranga ari kuri sako twagira kuri sako bati ni muhamagare kuri rege bahereza urutonde tubaha amafaranga turifuza ko twahabwa ingurane zacu kugira kuko twabariwe tuyabone tugira dukemura ibibazo by'imiryango mu kwa 11 ku mwaka ushize rege baje kutubarurira baranatubarira amafaranga tugomba guhabwa iki iyo kuba batwarangirijwe ibiti ahantu mbese umuyoboro w'umuriro wanyuze nuko biba ngombwa yuko batubarira baduha n'utujeto turiho n'amafaranga tugomba guhabwa turategereza turaheba bakajya batubwira ngo tujye kuri sako wajya kuri sako bakubwira yuko tugomba guhamagara ku cyicaro cya leta turahamagara biranga kugeza no gutwara hiki turifuza ko twahabwa nyine iyo ngurane kuko n'ubundi ko bayitubariye se bayitubariye batubeshya none se nkwanjye kuri sako maze kujyaho imigendo itatu nkoresha amadepanse moto kuva naha kugera n'icyatanu cyane kuri no kugaruka byo nkeranje kuko naje ubusa nkagaruka n'amaguru urumva nabyo ni Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu abaturage bamaze iyi myaka isaga itatu badahabwa ingurane y'ibyabo byangirijwe ku murongo wa telefoni umuyobozi wa Rege ishami rya Ngoma Kabare Jean Paul yavuze ko iki kibazo bakizi ngo gusa abatarishyurwa bakaba ari abari bafite ibibazo bijyanye n'iyi mitungo yangirijwe abasaba gutegereza bihanganye kuko uyu mwaka uzarangira bayabonye Nyiramakuru w'umuyoboro wose twadushyize amadosiye agera ku 570 Mwirango dusigaje kwishyura byibura abantu bagera kuri 76 kuri ya muyoboro wa Shango ni mushyashya bugesera ku muyoboro munini ariko abenshi bagiye basigara ababa bagifite ibibazo by'imanza ababa bagifite ibyangombwa byatanzwe cyangwa ku gihe kuko kugira ngo wishyurwe umukoro watanzwe cyangwa cy'ubutaka cyacishijwe umuyoboro mu butaka bwawe ariko abana bo rwose basigaye 76 kuri uyu muyoboro turabakibura ko nabo bitarenze rwose mu kwa gatatu uyu mwaka umusanga wabo barabonye by'umwihariko muri aka karere ka Ngoma hakaba hakomeje kugaragara ibi bibazo bijyanye n'abaturage badahabwa ingurane y'ibyabo byangirijwe kandi nyamara ibikorwa remezo byaratashywe ku mugaragaro Frigence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Mutenderi mu karere ka Ngoma ho mu ntara y'Iburasirazuba